nanone muhawe ikaze kuri Bass Drive TV. Nuwa mwaya mwiza mmenyereye twageze ibiganiro bitandukanye kumwe nanjye dohote uwimpuhwe kira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeza gushima abantu mwese mukomeza kubana natwe. Uyu munsi tugiye kureba icyigisho cyiza cyane none kireba abadamu abakobwa mu rukundo abagabo abasore. Tugiye kwera hamwe ibintu bitanu bigora abagabo mu rukundo. Buriya urukundo kugira ngo rugende neza rubusaba ko umugabo ari ikintu aba yumva, kuko akenshi umubano ugenda neza ya umugabo usobanukiwe n'icyo urukundo aricyo. Noneho abadamu abakobwa hari ibintu byinshi batabasha gusobanukirwa bituma umubano ugenda nabi. Niyo mpamvu ngira ngo mumenye bino bintu bigera kuri bitanu bigora abagabo mu rukundo. Noneho rero ujye umenya neza yuko ibi bintu nubibona ujye umenya ko uwo mugabo afite ikibazo, wowe ufate imyanzuro yuko ugomba kwitwara muri urwo rukundo nubugumamo cyangwa se utawugumamo. Ikintu gitangaje ibintu ngiye kuvuga hano, abagabo mbese bashaka kujya mu rukundo bya nyabyo nibo bigora, ariko abagabo bababeshi babandi bafeka urukundo bo akenshi barabishobora. Niyo mpamvu rero badamu bakobwa mwitonde ibintu ngiye kuvuga kuko ni ingenzi kubimenya. Turifashisha igitangazamakuru cya Sirius the Man, niho nakuye amakuru, ariko nagira ngo mumenye neza yuko buri ibintu byose umuntu arabyiga kandi akabimenya. Buri ugiye wiga mu rukundo urukundo uko bigomba kugenda, hari ukuntu umuntu abateye ariko hari n'amakuru abatazi atuma ibintu bigenda nabi. Niyo mpamvu ngira ngo abakobwa n'abadamu ube hafi tugendane muri kino cyigisho, ndetse n'abagabo n'abasore bafite ikibazo kenshi mu rukundo murasanga bafite ibibazo bino ngiye kuvuga uko ari bitanu. Abagabo n'abasore bataramya inkundo kandi bashaka gukundana murasanga bafite ikibazo kimwe muri ibi ngibi bibagora. Noneho babandi bo bamwe baba badafite gahunda mu bijyanye n'urukundo, mbese urasanga bo rwose bafite ubunararibonye muri byo baba barabyize cyangwa se ari nako bakoze. Weshuti yanjye kwirinda biruta kwivuza, tugendane muri kino cyigisho. Ikintu cya mbere kigora abagabo bashaka gukundana cyangwa se bari mu rukundo ni ukutamenya uko afata umugore akunda, umugabo kutamenya uko afata umugore akunda, kutamenya uko yaba ari kumwe uko aba hamwe n'umugore yakunze akunda. Ugiye kumva tuse ibyo bintu no kuvuga ni iki. Abagabo bajijwa akenshi kumenya uko afata umugore mu bijyanye n'ibiganiro, nazi icyo ari bubwira umugore akunda. Hari abantu benshi bamaze iminsi bampamagara bambwira bati turi mu rukundo atari ku mugabo urimo undambagiza, ndetse yaranaje gufata irembo ariko na rukundo ntabwo anyereka ko ankunda. Mwitondere hano kino kintu, umugabo utazi ukuntu afata umugore we batarabana, buriya iyo banabanye akora ibirenzeho, noneho ntabwo azi uko baganira, ntabwo azi uko yakwitwara mu biganiro. Abagabo benshi bazi neza yuko gukunda ari ugusohora amafaranga. Hari igihe umugore umusohoraho ibintu utanazi yuko nawe yagukunze, ukazashiduka ahubwo urukundo rubaye y'amafaranga, ugashiduka yakunze amafaranga kurenza uko we yagukunze, noneho yabona uyafite kukurenza agahita yigendera. Ubwo rero icyo kintu abagabo ntabwo bazi ko bifata n'abagore bakunze, niyo mpamvu akenshi bibayobera abagore bakabacika babareba bakabanatekaza abagore b'umumaro cyane. Ntabwo bavuga uko biyumva, umugabo utabasha kugaragaza amarangamutima ye imbere y'umugore, kandi umugore burya akozwe n'amarangamutima biba ari ikibazo ku mugore. Niyo mpamvu nyine umugabo ushaka kujya mu rukundo ibintu atabaza kubimenya nyine, buzasanga umugore yakunze cyangwa umukobwa yakunze avuga ati umuntu ni feke nta kigenda kiwe, akaba yagucika akaba yigenda, kandi ari umuntu w'umumaro kandi ari umuntu mwafatanya mukagera kuri. Niyo mpamvu rero abagabo buriya muzabona bakunda no gushuka abagore bakababasha bavasha no gutera amada abakobwa n'abagore hirya no hino, niba abagabo bazi iki kintu bazi ko bafata umugore. Noneho rero ku buryo kindi cyashaka akibona bimworoheye,
ubwo rero ni kuvuga ngo ikintu abagabo bose barushanya buriya ni ukuganira kugaragaza amarangamutima yabo ku bagore. Ubwo rero umugore abasha kwigendera, niba rero utabasha kumenya uko witwara ku mugore wakunze, ntugaragaza amarangamutima umufiteho, kuko we kuyagaragaza biba byoroshye. Buriya rero niyo yaba ari umudamu w'umumaro cyangwa umukobwa w'umumaro ashobora kugucika ubireberera. Ikintu cya kabiri, kumenya kubaha umugore akunda, kumenya kugutandukanya umugore akunda n'abandi bagore bose batandukanye. Akenshi uzasanga abagabo bibayobera. Buriya umugabo wari we wese azi ukuntu yitwara imbere ya mama we, umugabo wari we wese azi ukuntu yifata imbere ya mushiki we, imbere umugabo wese azi ukuntu yifata imbere y'umukobwa bakorana cyangwa baziranye. Ariko uzasanga biba ikibazo kumenya uko wifata imbere y'umugore cyangwa umukobwa wakunze. Ni nayo mpamvu uzasanga mukunzi bamufata kimwe n'abandi bose. Ni umenyereye kumukushikira akubwira ibintu nubi agaciro, akumva neza yuko n'umukunzi naza ariko bizagenda, bigatuma rero umugore arambirwa ibyo bintu akaba yagucika akigendera. Ubwo rero abakobwa badamu menye ibi bintu, abagabo benshi muri rusange iyo bari mu rukundo kandi koko bashaka kujya mu rukundo, hari igihe batamenya ukuntu bifata imbere y'umugore bakunze, ukabona nibabasha kumutandukanya na bashiki be cyangwa se n'ababyeyi, bikaba ikibazo cyane, agashaka kumufata nk'uko afata n'abandi bose. Icyo ni ikintu cya kabiri. Icya gatatu, umugabo abagabo muri rusange abagabo benshi bacaka kujya mu rukundo, hari igihe batamenya gutandukanya amarangamutima yabo bakunze ngo bamenye niba ari amarangamutima ari hejuru cyangwa se ari hasi. Uzasanga umugabo abasha kubona umugore yababaye cyangwa se yishimye, nabasha kuvuga mbese cyane cyane dufate nk'igihe umukobwa cyangwa umudamu akunda ababaye, akajya abona yuko ari byo arimo kwigira, kuko aba yumva ko muri logika babona yuko ibyo bintu atari ibintu byabasha kubabaza umuntu. Dufate nk'urugero, umugabo wenda yahamagaye umugore aramwitaba, noneho baraganira, noneho umugore atangiye kumubwira ibibazo yagize muri uwo munsi n'abantu babashije kwenda kuba bamubabaje n'ibiki byose. Ukumva umugabo yakubwira ati se ibyo ngibyo urumva ari ibintu bihambaye? Buriya umukobwa cyangwa umudamu akubwiye ibintu bitagenda cyangwa se by'amarangamutima ye amwe ari hasi, ibintu byamugushije, uba ugomba kubiha agaciro. Ubwo rero hano naho abagabo benshi ntago bajya bamenya gutandukanya amarangamutima y'umudamu bakunze cyangwa umukobwa bakunze ngo babashe kuyaha agaciro, ntabwo abasha kumenya ko ari byo ari ibintu biri ukuri cyangwa se ari byo arimo kwigira. Ariko nyamara buri igihe cyose umugore cyangwa umukobwa avuze ikintu, ntabwo ari byo abarimo kwigira. Uzasanga umukobwa cyangwa umudamu avuze nk'imarangamutima y'akarira, ugasanga umugabo aravuga ati ariko se ni ibiki bikurishije koko, wagiye ukomera, wagiye umuntu ukuze, kandi ibyo bintu bibabaza umugore cyangwa se umukobwa. Ubwo rero hari igihe ukunda kumubwira ibintu nk'ibi ngibi umugabo cyangwa umusore, ukabona yuko ari ibintu arimo kwigira cyangwa ibintu bidahambaye atakabaye bimubabaza, ugasanga nyine ahita avuga ati uyu muntu ntabwo twakundana ngo bikunde, akaba arigendeye. Bivuze rero ngo biba byiza yuko ubasha kumenya amarangamutima y'umukobwa cyangwa umudamu wakunze ari hejuru cyane mu bijyanye no kwishima cyangwa se no kubabara. Haba n'igihe umuntu abasha kwishima, umuntu akibaza se buriya n'ibiki bimunejeje, ugasanga rero utuntu nk'utwo ngutwo turagwa. Ibintu rero abagabo benshi bijya bibagora kumenya kumva no gusobanukirwa amarangamutima y'umugore cyangwa umukobwa bakunda. Icya kane, abagabo benshi batandukanye ntabwo bajya bamenya icyo bashaka mu rukundo. Niyo mpamvu uzasanga umugabo atangiye agashyushya umukobwa cyangwa umugore, bagera ahantu runaka akamurekura umugore akikubita hasi, akamureka akamusiga wenyine. Ubwo rero nimba umugore iyo utazi icyo ushaka mu rukundo nyine, ntabwo utinda mu rukundo. Buriya rero abakobwa n'abadamu akenshi bagiye mu rukundo uzasanga barimo nabo bubaka inzu mu bicu,
umugabo akaza rwose ashyushye cyane, umugore akashyuha kurushaho. Buri mugabo aje ashyushye, umugore ashyushye akashyuha kurushaho. Ubwo rero niyo mpamvu rero ibi bintu abakobwa n'abadamu bimenye, ari igihe umugabo aza gushyushya ukibaza se ko twari tubonyemeranye neza ajyanywe n'iki. Oya, nuko nta gahunda yari afite y'urukundo rw'igihe kirekire. Icyo yashakaga ni ukugushyushya gusa, nta kindi. Ubwo yaba yabonye kubona yatuye, umugambi we awugezeho ahita akurekura agahita yigendera. Ubwo rero nawe ugasigara umanjiriwe wayoboye ikintu ukora, ugashaka kumwirukanka inyuma, ubwo ushaka kumwirukanka inyuma nawe akomeza agusiga yigendera. Icya gatanu, ikintu abagabo benshi kijya kibagora gusobanukirwa, ni ukubona ko ibintu ari byiza cyane ko bitababereye cyangwa se bitabakwiye. Urugero, uzumva nk'umugabo cyangwa se umusore avuga ngo uyu mukobwa ni mwiza cyane, buriya yankundiye iki koko? Ukabona yuko atumva neza ukuntu umukobwa mwiza cyangwa umugore mwiza yamukunda, atuye mukobwa cyangwa uriya mudamu ko ari umunyabwenge, buriya yaba nshiki. Noneho iyo atangiye kuvuga ngo umugore yamuciki, atangiye no gukora ibintu bibaza wa mugore cyangwa se wa mukobwa, bitewe n'uko atizera yuko uwo mukobwa cyangwa umugore yamukunda. Iki kintu rero nacyo kiri mu bintu bijya bigora abagabo, akaba yanabigaruza n'abagabo b'inshuti ze cyangwa n'abasore b'inshuti ze, ati uriya mukobwa cyangwa uriya mugore arankunda cyane ariko sinzi ikintu ankundira. Buriya se ntabwo ari ukuza kugira ngo arye utwange, agahita yumva neza ko kuba umugore mwiza cyane cyangwa w'umunyabwenge, umugore usobanutse aje mu buzima bwe, akaba akeka yuko ikintu kimuzanye ari ukugira gute akugira ngo amurye utwe. Icyo rero nukibona mukobwa mudamu, jya umenya ko uyu mugabo nta cyizere yigirira. Umugabo utifitiye icyizere kandi udafite umutekano ahita yumva neza yuko utamukwiriye. None iyo abona ko utamukwiriye, ni n'ahandi bizavamo ibintu yuko munari kumwe munagumanye, azajya gufuhira yuko kuko abona yuko uri mwiza cyane umurenzeho ko utanamwemera. Ubwo rero niyo wa umwana ashakanye, ni wa wundi uzajya uhora gufuhira agutesha umutwe, wa wundi uzajya uhora gukekakeka avuga ati buri ubwo asohotse aragiye mu bagabo, uko aterefonwa abagabo aramuterefona, ibyo bintu bigahora bikobaza umutima. Ntabwo bajya bizera umugore nk'uwo ubashaka, bikarangira bababaje wa mugore, noneho bikanarangira wa mugore yigendeye. Umuntu uvuga ati nta buryo cy'uyu mugore ashobora kunkundamo, arakubabaza kandi birangira nawe wigendeye. Umugore yamubwiye ko amukunda uwo muntu ntabwo abyizera. Ubwo rero nshuti yanjye, abagabo batajya bizera yuko umugore mwiza cyangwa se umugore usobanutse w'umunyabwenge atabakunda, ni abagabo batigirira icyizere. Wa mukobwa wa mudamu nkurikiye, niwumva umugabo wumva ajya bikubaza atari ku bundi buciki ko mbona uri mwiza urenze, akanabikubwira umenye yuko nukomeza no kumwihambiraho azagutesha umutwe. Kubera yuko buri ikintu kigize umugabo, ikintu umugabo agomba gukora mu gihe cyose ni ukwigirira icyizere, akumva ko ari umugabo uhamye kandi yuko umukunda nk'umugabo utamukundira ibyo afite. Ega buri ibintu umuntu yabyishakira akayibona. Buriya imitungo yose umugabo afite umukobwa umudamu usobanutse yayibona, ariko nimba utekereza ko umukobwa cyangwa umudamu yagukundiye ibyo ufite, ibyo utunze, amashuri wize, waba urimo kwibeshya. Kuko buriya niba hari ikintu cyoroshye kubona ni amashuri, cyakari cyoroshye kubona n'iki, ni amafaranga n'ubutunzi. Bisaba igihe gusa kugira ngo umuntu abigereho. Niyo mpamvu nshuti yanjye, wowe mukobwa wa mudamu nkurikiye, ibintu ni ibintu abagabo bijya bibagora mu rukundo, kandi aba bagabo bameze gutya kenshi n'ubundi birangira umubano urangiriye hagati. Ntabwo ari abantu bakomeza mu rukundo ngo rukomere, akenshi ni ba bantu bababaza abo ababakunda. Nayivuga ngo abo bakunze, abo bahisemo kugumana nabo akenshi iki kimwe muri ibi ngibi kirahagije kugira ngo ababaze uwo mugore cyangwa umukobwa wamukunze. Niyo mpamvu rero nshuti yanjye kwinda biruta kwivuza. Ibi rero nibyo nabashije kubona abagabo bijya bibagora mu rukundo. Wowe mukobwa, wowe mudamu, wowe musore, wowe mugabo nkurikiye, mubashe kubirebaho kugira ngo mujye mumenya yuko ibi bintu byose byaje gutya, ntabwo umubano utinda kuko n'ubundi umukobwa cyangwa umudamu arigendera. Ese hari ikindi kintu ushaka kunyunganiraho muri ibi ngibi navuze? Nyandikira muri comments. Niba urushya kuri iyi channel, kora like, kora subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho abantu benshi kugira ngo turusheho gusangira ibyiza. Ibyiciro kwa namwe no kumwe nagiye dufate w'impuhwe nawe utaha muri video ikurikira. Bye.